या कुगसुमोनी फिल्म्स.com पर कश्मीर क्यों गए संदी ये हमारी तरफ है और वो उनकी संदी पुकछु आप तो कफ़ा कुरान्दर को बुहिंदु के जकुर को पाकिस्तान उकारेंगे मुपाके वो बांदी निचोजु तंजरो निमुसुरी वो मुबाज़ा तेरे का फिल्म का मज़े कुछ रुगसुमोनी फिल्म्स.com फिल्म शिंजी को बिनुब्जानी आप च पता है मैं डर गई थी उस मुझे नहीं फिट मुब को बा मैं अकेली हूँ ना मुझे रिचवासु मम्मा ढिया नो कुप का हुई महेश बाबू ने प्रोड्यूसर हुई फिल्म चाह मम्मा हो गया तो इससे नहीं जरिये चिकुबा हो हर माँ ऐसे ही सोचेगी तो ऐसे मुझे मुझे यूएस अटैच रेशो कुम्हा नो जी मुझे सिरकरे रिचाम हो बजा Ababije ibe turababara. Buri munsi buri segundo twabaga dufite ubwoba. Kubuzima bwe bushobora kuba muri mukangara tete. Soldier's life. Ariko ni kubuzima bwe busirikari. Soldier's life. Yahise mu buzima bwe busirikari. Do, kwa bafuka. Yahise mu buzima bwe basirikari. Yo. Kuri Sandeep. Tumje bana chahte ho? Kyu? Ni impamvu ashaka umusirikare. Sari larkiya tumpe fedao. Kugira ngo abakobwa bose bazagukunde. Oya nashakaga wewe kare w'unkunda gusa. Usibye kuba yari umwana mwiza mu rugo. Akaba umugabo mwiza mu rugo yashatsemo. Kuba umusirikare byamuruturaga ibyo byose. Nuwo batubwira. Mecha ntabwo uri bwinjiremo wenyine. Hagize umusifiri muri ubuzima bwe nanze kujya kumutabara ndi umusirikare ntabwo nasibabarira. Nikavuga. Ni Mecha. Sandeep. Jebe. Ibyiba birimo hejuru mutabare. Sandeep, are you there? Mecha Sandeep uri kutwumva. I'll handle them. Abasirikare mwese nimuzamuke njyewe ndatabara iyi hoteli njyenyine. Major Sandeep yakaba yarahunze yakaba yarakumye inyuma nk'abandi basirikare natabara inzira karengane yarabizi ko najya kurwanya ibyo byebe bashobora kubapfira ariko yarebanye n'ibyebe mu maso aravuga ngo ubuzima bwanjye mu butware ariko igihugu cyanjye ntabwo mu gitwara umusore niyo magambo yavuze abandi basirikare bari batinye gutabara ibi ni byabaye itariki 26 z'ukwezi kwa 11 2008 ni inkuru ya nyayo yabaye mu Buhinde habaye igitero gikomeye muri hoteli bita Taj Mahal iri muri New Delhi hapfa abantu benshi ni hoteli ifite ibyumba bigera muri 200 iyi filimi ishingiye ku bintu byabayeho n'umu majoro witanze agatabara Major Sandeep yageze ugasomana films.com reba hasi muri caption 2007 byonyine ukwezi kose ukirebera agasobanuye